imyaka 100. Iyi ni imvugo iharawe cyane mu rubyiruko muri iyi minsi. Ni nabyo koko turebye ku mibereho y'uyu munsi, biragoye ko umuntu yageza ku myaka 100. Gusa ntibikwiye ko abayigejeje ndetse bakanayirenza. Uyu mukecuru nibuka igihe yavukiye. Icyakora byinshi byabaye ari mukuru, ku buryo ubigendeye usanga imyaka yisaga 130. Umukecuru witwa nde? Nyirampumbya. Nyirampumbya? Ubwo bishatse gusobanura gute? Kuki? Ubwo bishatse gusobanura iki? Nigeze mbizi icyo bisobanura uwo mukecuru wanyitaga gutyo. Musinga bagiye kumujugunya mu mahanga, mu bikongo ndiho, ntamenya n'iki. Yakugereranyije, wari uvuze imyaka 100 n'ingahe? Niba ari itatu irengaho, niba ari 30. Nkubwiye ko Musinga bamukuye induga bajya kwimika Rudahigwa ndiho. Kandi babivuga ngo uwo Musinga ngo bagiye kumujugunya muri Kongo. Utabonye umwana we ngo kandi umwana bagiye kumwimika. Yimika ryabo ni yari imitwe ko ari gukuraho ingoma ya cyami. Ntabwo wibuka imyaka ufite? Ntoya ndaya ndi kwibuka, sigiye kurindagira. Ndibuka nabaye ikintu yambatirije ugasanga yarambatirije inkuzi. Ariko uko bisa kose ni nk'ijana na mirongo ingahe? Ni ijana rirenga. Sininde bambwiye ngo nubatse kiriziya y'imibirizi. Kiriziya y'imibirizi yarenze ku ijana nayo. Ubu bakoze yubile yayo hashize imyaka 2. Uwubatse kuri kiriziya y'imibirizi? Nayo itwariye amatafari nyakuri gashonga ahazamuka hajya mu gishomara akageza n'ubu ngo baracyahabumbira. Nyatwara amatafari 6. Icyo gisanganaga iki? Nese sinkubwira ko nari mukuru nyine. Wari nk'umukobwa nkanjye? Nawe yanayenda yendana ari nko mu 10 n'imisago. Nko mu 10? Mu 15 rwose, nari mukuru. Nuko kubwo kutamenya igihe navukiye rero, nuko ababyeyi bakiyobewe nabo. Bakandikisha ngo yavutse ku bwande yade ku. Kubw'uwo muzungu, si umuzungu uko yabaga yaje gutegeka icyangugu. Wowe wamenya niba waravutse niba yaramubyaye aje kubategeka. N'uwabyaye hamaze imyaka 2 cyangwa 3 muri kubwa kanaka. Sinavuga ko batatubwiraga imyaka ngo bayimenye nabo. Paruwasi Gatolika Mibirizi ni imwe muri 5 zubatswe bwa mbere n'abamisiyoneri mu Rwanda. Aha hari mu mwaka w'1993. Byumvikane ko ubu imaze imyaka 118 ishinzwe. Mukecuru Merida avuga ko iyi paruwasi yashinzwe ari umwana wo mu kigero cy'imyaka 10 na 12. Aha tugereranyije neza, yaba afite imyaka 118 paruwasi ya Mibirizi imaze, uteranyijeho 10 cyangwa 12 yari afite baza kuyubaka, ubwo yose hamwe yaba afite hagati y'imyaka 128 n'130. Nase kuba narayubatse ndiho, ye kuba narayubatse ndiho. Nitwariye amatafari, umuntu ukuye amatafari gashonga ku kazamuko kajya mu gishoma 6, sinari umwana ugaragaye mukuru. Wabatijwe ufite imyaka 18. Birashoboka nari ngeze nko mu 15 cyangwa 16. Umwaka se ndawumenya. Wowe uba utazi igihe Musinga bamujyaniye muri Kongo, urambwira iyo myaka nayimenye nte? Kandi nawe baramujyanye numva afite ubwenge, mama avuga ngo bagiye kujugunya Musinga muri Kongo. Yabyirutse yambara inkanda. Sewa kudakibuka. Rwari urw'ihene, rwari urw'intama. Bararukebaga bagakatakata, bagasiga igikinga hano n'igikinga hano. Ariko ahangaha ibi bintu bikagenda bigaragara. Nakandumbi. Hejuru amabere ari hanze. Yanamye. Yanamye. Umukobwa yageraga atumbaje ameze nk'uwambaye ubusa. Abakecuru n'abagore nabo bambaye impu z'inka. Barambaraga da barakenyeraga uruhu rw'inka bararu. Abaruhara. Hari umugabo wacu wajyaga avuga ngo niwe uhari nkanda ngo azikura y'amanyama yazumiyeho. Imyaka rworoshya cyane nk'umwenda, bameraga nk'umwenda nyine. Ukagenda amabere ari hanze. Umukecuru ugira Imana akabyara umwana akajya amuheka nibwo akagenda ari we mwitero. Ntiyitero agayitera iki? Wakenyera uruhu ukitera urundi. Umwana yahekwaga
muhunanye nakenye urundi ariko nyina atumbaje nibwo aka yabahetse umwana ukabona ibyo bimubereye eh kabona ndigwayisha amabere naso nimwaga mufite sugo zazo bazigira ze bazigira nduzi gusa nuziterwa nuko abakureba mudahuje ntabwo muhuje ndabuse kundi abantu ubu ngo umukobwa yambaye akajipo gashyiranga birwa bavuga ngo ngo yambaye ubusa nibahangayikire icyo kumwe mbaye amapataro Je ne sais pas si vous avez un problème. Je ne sais pas si vous avez un problème. Je ne sais pas si vous avez un problème. Je ne sais pas si vous avez un problème. Je ne sais pas si abaho mu muco ndetse n'imigenzo ya Kinyarwanda by'icyo gihe kugira ngo akure neza ndetse azabeho neza nyina yamumurikiye abazimu umuhango wo guterekera ubwo nawe uruvuka bakwereka abazimu nanjye mvuka mama yaraterekereye byose yararagije yanambandishije mu marwa mugani z'aryangombe ariko noneho je mbatijwe ndamusezerera nti sinzongera kujya mu ndaro igihe cyo gushaka kigeze nabwo nyirabukwe yaramwakiriye ashaka kumurikira abazimu muri uwo muryango mushya yarinjiyemo gusa arabyanga kuko yari yamaze kubatizwa icyo gihe ntibyamuguye amahoro kuko umuzimu wa sekuru umugabo we waramuteraga ukamuhondagura hafi no kumwica niko natashye ku mugabo wa mbere w'isezerano maze iminsi itatu nyina arambwiye ngo niko se umwana wanjye Ari ce que je veux dire. Je veux dire, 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 je veux Je ne sais pas si vous avez un musée, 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 vous avez Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Vous voulez que je vous parle à la fin de la journée. Vous voulez que je vous parle de la journée. Vous voulez que je vous parle de la journée. Vous voulez que je vous parle de la journée. Vous voulez que je vous parle de la journée. Vous voulez que je vous parle de la journée. Vous voulez que je vous parle de la journée. Vous voulez que je C'est vous. Azamubakira akamushakira umugore bakamumurika nyine bacuye wa mugore mu nzu nibyo nyine yambwiraga ngo muze ngo nende ngo nugire ibyago ntuzamfana ndije wati ndije mama ndaraguza upfuye ndiyirwa terekera tujya terekera tudafite n'inzoga tadafite n'inzoga ndicuye imbere y'uko bwana w'umushyikije none rero njyewe kuva mvuye mu mazi naramuhaye gasupu naramuhakaniye Ko maze kubatizwa batize imigeze ku mutwe ko ntazongera guterekererwa none se mukecuru reka rero ngume hano nyine
none ibyo byago nibinzaho njewe nzaje iwacu umugabo umuhungu wawe yishakiye umugore ntabwo nshaka gutekererwa njewe gutekererwa ubwo ngubwo ni ukugufata bakakwereka abazina bakanyereka sekuru wawe sekuru w'uwashingiwe wapfuye kuko yamushakiye bamwereka umugore bakamwereka n'inzu noneho ugakuru ukagira amahoro rero ubyara umwana bamumurika ubyara umwana bamumurika bamwereka abo bazina none se nduzi ko yari yambwiye ko yamwereke shitani yiwe ngo sekuru ngo ko ari uzamwubakira ngo akanamushakira kubera iyi migenzo atari yarakorewe yo kumurikirwa abazimu b'urushako byatumye ari icyo cy'umugani k'isozi k'iwabo kuko nta rugo na rumwe yamaragamo kabiri ku buryo yabyaye abana umunani bose ku bagabo batatu batandukanye ariko abazimu ntibigeze bamagara indi mu rugo na rumwe uku kugirirwa nabi n'abazimu byaterwaga n'uko we yari yaramaze guhitamo kwizera no gukurikira ijambo ry'imana wabatijwe mama wawe hari mama wanjye ariho atari yitaba imana niwe ntiyagiye no mu ijuru ahubwo ubu imana niyo munyeretse duzi ko nawe yamaze kugira ubwenge yabonye ubukirisitu bumaze kugwira mu bantu bose bari kwamamaza amagambo y'imana agahamagara abamubatizaga yarwaye tutazikwa ataranarembye yirirwa avuga ngo noneho ngo naterekeraga ngo nterekera ndaguza ngo ngende wagira ubona njya kuraguza none ngo mumbatize none mumbatize none nimugoroba iyo baterekeraga habaga ikimenyetso cyabaga ni uko uwari warwaye agiye gupfa babonaga asimbutse yarakiraga tuvuze ko uwo mwana uwo mugabo wanjye bamaze kwanga namaze kwanga ko bamunyereka nicyo cyatumye imana n'uwizinganiriza dawe ntumaho nawe umugabo rero yagiye kuraguza nyine araza bamwita umwana w'umuhungu nyine ari we bambaye ko yazanye umugore ko yashakiye sekuru kandi yamwubakiye bandi muri besha njye sinjya mu ndaro ese kumwubakira ni ugufata umuzigo bubakaga inzu bayimuritse ikibanza bakitanze nyine inzu nk'iyi za nyakatsi zahize isura bashunyaguye zabaga n'inyakatsi nyine isakazwa ubwatsi bw'umukenke nyine kumurikira umwana umuzimu yabaga ari hehe ubundi ese ninde ubamubona bavugaga ibyo byose bamubwira babaga bamuruzi ujye ugira ngo nubwo bari abasenzi batafite ubwenge ukagira ngo baramuboneraga nabo bamurikaga sekuru wa muntu bamuzi izina bagapfa kurivuga n'umwana bamuhaye bakamwita izina ubwo rijya gusa n'irya sekuru bamaze rero gukora ibyo nyine maze kwanga kumurikwa rero ajya mu mwuzukuru we umuzima ajya mu muhungu we nako bari baramuritse ajyamo yakirwa zerera nyine yinywera inzoga yaza akamwita ikimura nagera aha ngaha ngahurire ku rugi rw'urubingo rwubakishijwe ibibingo bikingwa n'ikibando cy'igiti kimeze gutya baba bafite amagufuri se n'ibindi noneho ngaruberekera kuri imbere yanjye agatambuka amara gutambuka yagera aho yicaye nawe akahagarara akarusubiza ku muryango nyuma yo kurusubiza ku muryango nkabona sinzi nguhinde ibirenge ngo njye imbere njye kumuha ibiryo akankubita urushyi akankubita urundi ngatangira nkarira ngasigara ndirira imbere y'urugi akajya kurya ibiryo byiwe na mubiki ugahita uvuga uti sokura kurimo ntabwo nigeze mubwira ibya sekuru sinari ntarabimenya nawe ubu rero arankubita amigo n'izindi nikubita buri munsi akankubita arankubita inshyi ebyiri inshyi eshatu ariko sinzi icyatumye amatwi yanjye atameneka kare amenetse amaso ariko amatwi yacumba noneho bukeye mbabwa penetezi ari ku wa gatanu n'umugore duturanye ngo muke ku cyumweru ati ndakubwiye ngo none ndasakaza inzu urirwa ejo ubanza uteke ibyo by'abubatsi inzu agaburira
ejo ndasakajeza mu gitondo umenye gutaza bemeza uziri kugaburira abakozi kandi batwaze n'ubwacu batwaze ubwacu ari ndakubwiraga ibyo umugabo abamaze kugenda amezi atandatu yewe Yesu ndaseka nonese kwezi ko naha petensi ya kuwa gatanu none urambwiye ngo sinjya mu misa nonese ko umukecuru anyemereye ngo nteke nyine ibiryo abari uzagaburira abakozi bawe basakara iyo nzu ntayisakaye ntiyasakarwa ngo yanga sinjya kujya mu misa afata imyenda yose natahanye yaratayangurira nyine yarangurira umukara gusa wo gukorana arayihambira ajya kubibitsa mu mihanda ngo ntazajya mu misa Je suis un peu plus grand. Cyo cyatumaga ajya mu mwuzukuru we kugira ngo ajye amvodagura none iyo bataterekeraga abazimu barabakubitaga neza ariko nuko umwica yamwica ahubwo ngo ushaka ko bamwereka ndi yamwicaga amurwazaga akamubabaza cyane kugira ngo ababyeyi niba babara bamwerekane ashatse no kumwica agomba kumwica nyine ndakubwira ibyanjye ndagira ngo ngeze ku rubyaro yishe abana banjye bose bazize abazimu nabyaye umunani ariko ngira batatu gusa kandi batatu mfite uwiteka yari yamaze kunyemera ukuri nta mwana wanjye wageze mu ndaro mfite ahamya ko mu buzima bwe bwose atigeze arwara na rimwe ari nayo mpamvu ngo yabashije kugeza ku myaka nawe atibuka icyakora ngo byose abikesha kureka imigenzo y'abazima agahitamo imana nyamara bibayeho vuba umuhungu wanjye yaravuze ngo ngurire amaneti arampima tubura nuko nabona n'akaganirwa yarambwira ngo barambwira ngo nzaguha amaneta avura bahumishijwe n'ubusaza n'ubusaza gusa nta ndwara nagira agasingira n'indwara imana yangiye neza ikajya ivura nta ndwara yagira umuntu wari ibihumbi gatatu ntanemuti mu buzima bwanjye naherutse kurwara hari nk'ibyaraho narwaye umuntu waturo ngacuruza mu Bugarama ndi umukobwa ngacuruza mu Bugarama ngarinda iyo nshingirwa ngenda mu Bugarama kugura ibigori imyumbati ijyana ngaruka njyayo abandi bakaza iwabo bakabirya babuze uwabijyana twariga mu Bugarama hakaba ufashwa yagiye umunsi nyiramukobwa malariya akaba ufata ageze aho ngaho umunsi nawe jyewe nsinkunda kurwana Nitwa kavutse vuze cyadukunda. Kora subscribe, comment, like na share.